Motagwa. Oya chuma. Mana. Maria Rosa. Ndimo ndarangara kandi ntabwo numva imibare ko ejo dufite exam. Kajye kureba reba ko abansobanurira ku mibare, ndabizi arayibasha arayinsobanurira kubera ejo dufite exam zayumva. Noneho mama aranyica pe, natinze cyane. Ariko nyine nta kundi, ntawasubiza ibihe inyuma. Arwago mugete umbaze bitwakintu niba biraceka aha nahise wakintu imana. Ubu ngubu ngiye gusobanuza imibare. Uyu mwana ko namutumaga ku isoko agatebuka none akaba yatinze, aho ni amahorora? Ariko abagore murakabya we. Ubu se hariya haruguru ku isoko urumva yababaye. Ese buriya yabura n'abana bigana bahura akabasuhuza wenda bagatindanaho gato. Erega mugabo mwiza si ugukabya. Abana b'abakobwa bageze muri kiriya kigero ni nk'ibiryo bihiye, buri wese aba arabya indimi. Cyakora da. Mama natinze se? Yewe. Cya wari ugiye gutinda mwana? Erega ibyo warumye nabanje kubibura, ariko ndabizanye byose da. Nuko nuko urakoze. Nabikubwiye rega, nta kibazo n'ubundi hariya ku gasoko yabitse. Erega tugomba kugira n'impungenge wa muntu we. Urakoze mwana wacu. Yego. Ngiye gusobanurira ko ushobora amaheru. Ese gusobanuza imibare mani biga wewe. Nambaye. Imibare ntabwo nyumva rega. Ugiye gusobanuza ntabwo wigana? Turigana ariko arayumva cyane kumva. Wese wumva iki? Ariko harabura iki se? Ese mani, wa mukobwa uherutse kudukiza. Igihe twari dukwiye irinda. Uribuka. Hahandi kwa Muzinga. Uriya se? Ni se Margarita se teacher kuri GS Cyazubwenge? Ni se directeur muri icyo kigo. Shamana no kubeshya. Uriya mukobwa. Uwo waratunaye. Umva nkubwire ibintu byose ngiye gukora. Anyitambika imbere, sinyirya ngo numage numve ngo ndiye. Niyo mpamvu usigaye ku mutwe nka bombarata. Shamana ariko umbabarira ukampuza nawe. Nakubura amakosa yose wankoreye. Utambwira. Nayo utarakora yakubabarira mbere. Humura. Ubu tugiye kuba inshuti. Niba ari uko gahunda zimeze, ndamuzi neza, turi n'inshuti. Turi inshuti bicaka by'abandi. Nari we ubinkoreye nyine. Ubu rero ngiye kugukorera umuti. Ubundi wimyeho. Ngiye gukora umuti wimyeho. Kereka uzabura ubwenge, ntuzambaze iby'amasomo, ngewe rwose matiko ntacyo. Ubu ninjye nawe duhuze rero. Tangira wumve nkaho ubu muri kumwe, uko ubona turi kumwe. Ewana nawe uburamufite. Wow. Ubinkoreye. Ndagira ngo ubwire ko ubinkoreye. Ubinkoreye naba iby'isi bwo byaba birangiye nsigaje iby'ijuru mana. Iby'isi naba mbirangije. Upfuye se? Oya nyine nambonye iby'isi iby'ijuru nibyo nanege. Apu hangana nabyo rero ubutagiye uhangane rero n'iby'ijuru by'isi. Gahunda uzabinkorera. Humura turi kumwe n'amatiku wa buri ndetse ko twe dupfuye akantu kubisa ngo harya ngo ni agaki. Oya Mati, tubireke utanyibutsa mbabara. Ubwo se wumva wowe hari gahunda ufite yo kumbabarira? Niba ukibuka ibyarangiye. Oya ahubwo nubinkurira wowe bizabiranga. Uyu byabaye uramufite, tangira nushaka ujye uryama usigaze umwanya w'imbere ye, ugire gutyo ukoresha usigaze uba arahari pe. Ubwo kanjya gusobanuza utubare. Gira ubwo twanabaye inshuti ntacyo. Ubu noneho wowe ubwo imibare iba ari imbere. Oya nta kibazo. Naho gift we uvuga ngo ndamufite. Ndi kumwe n'amatiku nta kintu wabura. Nta kibazo mufite. Gift wanjye sinakubeshya rwose. Kuno ndi kumva ntekanye. Ndi kumva nakuririmbira nk'akaririmbo wenda nyemerera wenda wumve ko kagushimisha. Ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. Wait for it. Wait for it. Ubuteye no kuza birangaragura. Je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni wowe areba. Urukundo wampaye rumara kwifuza. Ubwanisi nicuza. Je les pommes mon bébé. Wow! Uzi kuririmba neza. Urakoze cyane Alphonse. Kandi ufite n'ijwi ryiza cyane pe. Urakoze. Urakoze cyane. Wow! Nizere ko diri yaciyemo kabisa. Nizere ko Jamu buyambabariye rero byarangiye. Kirangiye nayo ni inkende ntigiva ku bintu. Wasanga ikinamfitiye beef iragaceza kamureka yirwaneho. Salamu Mati. Salama shaho runtuze we. Meze bite? Niko se sha. Meze bite? Meze neza cyane. Ndabona meze neza. Kahutera inkuru. Urabwira niruka ahaho. Ubundi nkunda inkuru zawe ntitwe tunaherukanye. Zimeze zite se? Imana. Wari uzi ko mfite umukunzi. Ari kuri ikina sha. Usigaye ufite umukunzi cyane. Nawe nzi guku cyane ndamufite cyane. Ninde se wa mukunzi wawe? Ninde ko nzi ko man kireka niba ndari uruhinja rwavutse rwo nzi ukuntu tunyere koga ntabwo waba wivukuye wa kintu. Umva se nkubwire. Biru ya danje. Uwo mukobwa ninde? Nubahe. Sister ni wa mukobwa kwa directeur. Coach. Wandi ngo gift se? Nuwo man. Ari kuri ikina sha. Ko kwa directeur. Directeur namubyanzi namabyaro nzi. Uwo. Warasaze. Uriya mukobwa. Ngiyewe mukonye guha none aruta yawe. Mpagaze aho adafite ivumbi. Nayahese. Nukuriya ari sheri w'umutipe bita Rukwago. Urukundo rwabo ruraryoshye. Uruki. Umutipe bita Rukwago uramuzi? Rukwago se n'umuhe. Inzira yanjye gutuma n'ubundi waracyari imputu. Ubundi wakigume hirya iriya. Rukwago urabiza agatipe k'agasore karekaremo kananutse gafite tayi nk'igisheke wirakara orohamo mbanze nzi niba tuvugana ngiye bari ahantu batiye imbere yo kwa Nyirancekeri haramutse kunze kwa Nyirancekeri neza urabizi neza neza ngende bizi ewana ndica umuntu wica umuntu zaramutse ndica umuntu uri amabya noneho niba uri benda amatiku ndarikoze iyi match imeze nk'iya peri narenda gatera amashashi ikitamwica ariko nibishobora ubundi inyungu mfite muharanizi ariko nta nuwangura n'agafegi nta nuwangura agakarindazi nta gacyayi iyo ushaka byirurungushurane. Oh shit! Oh shit! Oh my God! Sha iyi match ni derby. Ni derby. Hari igihumuye he niba ari na gihuni niba kigira gute? Hari ruvuna muheto ngo ntikwagwe. Sha ndizera ko nanjagaje girimo ariko nibashaka biyanure. Nakazi kabo nakazi. Ariko se gitindi matika arambeshyoka uvuna umuheto. Ako mana ira boy ishobora kuba iryoha. Sha. Ati niyo mpamvu nazajya mu rukundo. Ibaze kuba bifitiye baby yawe, uzi kwipepe. Ntabwo ugasanga ingegera. Niba haba we rekane nabo. Agaswera. Kuba ntawe uzambwira ngo vayo. Mbisubiremo imbavu zanditse irangegera hari aho dusanzwe tuziranye. Ni akazi ke kabigena.